Mirwe neza abandi muraho kare nababwiye abaje ne bamwaramutse neza nkubara kujya kwirwa neza bayaramutse neza naho nagira ngo mbanze nshimire ari Marco Rigenera ari n'abandi bakorana abayobozi muri ibi bikorwa mwadutumiyemo inyubako ishoramari mwakoze nagira ngo mbibashimire I also welcome Radiant Insurance Company partners and friends, but also friends of this country who they have just introduced to us. Mwakoze rero kudutumira kuza ku uyu muhango uyu munsi gufungura iyi nyubako ariko ni inyubako inyuma yayo hari ibikorwa hari ubwabyo ko inyubako yarazamutse ikagera aho igeze birashimishije nk'ibyo bamaze kudusobanurira ubushake imbaraga amafaranga yagiye kuri inyubako n'ibindi nibyo twifuza kubona hirya no hino mu gihugu cyacu haba muri uyu mujyi murwa mukuru mu gihugu cyacu haba n'ahandi mu ntara n'uturere by'iki gihugu turashaka kubona ishoramari ritera imbere ibikorwa by'ubukungu bigenda neza ngira ngo rero bamenyeshe ko n'ubundi ni inshingano y'ubuyobozi bw'igihugu cyangwa ni inshingano y'inzego zitandukanye za leta gufasha aho bishoboka ari mu buryo bw'amategeko na politiki byateza imbere abantu mu bikorwa bitandukanye ibyo ari byo byose harimo n'iby'ishoramari nk'ibi ngibi ibyo wahoze uvuga Marco Rigenera ibibazo bikiriho bitandukanye ibyo birumvikana ubwo byamenyekanye ababishinzwe ndibwira ko bagomba kubikurikiranira hafi bihinduka bishoboka bigahinduka bitagombye gutinda cyangwa biremerera abantu mu mikorere yabo ndibwira rero ko ibyo bizasuzumwa no kureba uko haba hari ibintu byo gukora iteka hari ku ruhande rw'abikorera muri ibi bikorwa ariko n'uruhande rwa leta biba bikwiye guhora dushakisha icyateza ibikorwa nk'ibi imbere n'ibindi hari uburyo butandukanye buba bushoboka ahubwo abantu bamwe wenda rimwe na rimwe bakarangara ntibabikurikiranire hafi uko bikwiye ariko ubwo ni inshingano za buri wese nawe kureba ko twajya twihutisha ibintu bikava mu nzira
ndabashimira rero ku yo kuvuga ko twagize uruhare mu gutuma ibikorwa bishoboka mukimuka aho mwari muri mukaza ahangaha biteza ibikorwa imbere kurusha ubundi niyo nshingano dufite niba twashobora gukora byinshi no ku bandi n'ahandi byadushimisha ni byiza rero ko mutapfushije ubusa iyo nkunga mwatewe nyine ibikorwa hano birivugira ubu ni urugero kuba jyewe naje hano kwifatanya namwe gufungura inyubako byari ukubashyigikira ariko no kugira ngo n'abandi barebereho bibe urugero no mu bindi bikorwa nk'ibi cyangwa n'ibindi bitandukanye bishoboka nabyo ni byiza rero ko mugezeho inyubako ntabwo nayitembereye neza ngo ndebe ubundi nkunda kunenga ariko ubwo ndabibika ibyo ngibyo ngira icyo mbona cyangwa ngira icyo numva nzakikugezaho nzakubwira musuzume neza ahangaha kutanenga ntabwo ari ukutanyurwa kunenga ntabwo ari ukutanyurwa kunenga ni ukugira ngo ibikorwa birusheho kumera neza nta kindi biba bigamije ni ukuvuga ngo kuko urebye muri rusange nta ariko ndavuga u Rwanda gusa sinirwa njya ahandi aho tuvuye aho tugana nibyo tugenda tunyuramo urabona ko hari intambwe igenda iterwa mu kunoza ibikorwa kubera abantu ko bafite ibyo biga bareba no barebera no ku bandi ariko nuko guhora abantu babasunika nabyo birafasha kugira ngo hari ubwo ikintu gikozwe neza n'igikozwe nabi kandi biri ubundi biri mu ntera imwe hari ubwo ikiguzi cyabyo bingana ibiguzi birangana ushobora kubaka inzu nk'iyi ikavamo ari nziza nk'uku ndakubaka indi isa n'iyi ni ukuvuga biteye kimwe bifite urugero rumwe ibivuyemo ntibise neza nk'ibindi kandi byatwaye amafaranga angana nicyo mbivugira rero kunenga rero cyangwa kuvuga ibi ngibi ni ukugira ngo bitwongere imbaraga zo guhora turushaho kunoza ibikorwa ntabwo ari nk'ibi gusa n'ahandi no ku murimo wumvise ko navuze ko no muri leta hari ibiba bishoboka ariko bidakorwa kubera ko abantu barangaye kubera ko bibagiwe kubera ko batabyitayeho kandi bishoboka ubwo icyo utakaza ni kinini cyane kandi icyo wajyaga gushyiramo kugira ngo bishoboke cyari kiri hasi bidahenze gutekereza nabi cyangwa gukora nabi ubwabyo bikongeramo igiciro cy'ibyo wari ukwiye kubukora nicyo nabivugiraga cyane cyane ariko muri ibyo byose ndashima ko mwakoze iki gikorwa
ndetse n'imirimo mukora yabatumye mushobora ibi n'ibizakorerwamo n'ibindi. Nishimye kuza kwifatanya namwe kugira ngo tumurike ibi bikorwa n'amateka yabyo nzi nk'uko mwabivuze. Ni byiza rero ubu ntabwo nzashidikanya kugira abandi mfasha bakora nk'ibi ngibi, kubera ko ibikorwa ubwabyo birivugira. Nagira ngo rero musoreze aha, nzaza kureba ibikorerwamo uko bigenda ubutaha. Nzagaruka. Mwakoze cyane, mugire umunsi mwiza.